Pastor Eunice Kendi, nkaba ndi pastor muri Fatherhood Sanctuary. Uyu munsi nishimiye cyane ibiri Imana irimo genda ikora. Turashimiye Imana twari tufite mu mama tusengana witwa Jane. Jane kumba 2004 suhumvaga no kuvuga nawe yavugaga yatewe uburwayi na gukubitwa yakubitawa na mugabo we. Hanyuma ajya gukora atsida kuvuga nako nawe yavugaga ariko tumaranye iminsi mike yamaze kuza no ku rusengero rwa Fatherhood ntiyasengeraga. Wa kabiri twamusengeye kwa gatano aratagwa kabiri tugira yandi masengesho na warajya tumusengeye atangira kumva amatwi yarasimbuka atangira kumva tangira kuvuga akomeza aratukurikira umunsi wose ahantu twagendaga ko yumvaga ni igitangaza kiyabayeho kugeza nijoro ahantu twagiye gusengera muri seriri turi kumwe nawe. Turashima Imana ko nawe ari umwana w'umuntu wabikora atari Imana yonyine. Nta kibazo mfite mu matwi nari narazi iby'amatwi ariko Imana araziguye kubera gusenga ubu ndi kumva ndi kugenda nk'abandi sinkira igipfamatwi. Hanyuma uyu munsi tugira amasengesho wa gatano uyu munsi tugira wundi mu mama nawe tumarane nawe igihe gitari tubanza mukosha Rose njye nararyamye nkangutse nsanga nuko byagenze kugira ukuboko gutya biranga no kuza imbere biranga njya kwa muganga ku kigo nderabuzima bampa imiti biranga torosa uyu munsi yajya ku materaniro tumarane nawe igihe gitari kinini hano muri Fatherhood nawe amaze kujya ku masengesho yacu atugira kuboko kwe nawe yari kukuzamura nawe yari kukumanura amarana ibyumweru bitatu n'imiti ariko ntacyo yari iri gutanga ariko Imana yanshuye yahanga muri iki cyumba ngambizi muri inzu y'Imana ni ukuri ko Imana Imana ikoze ibitangaza pe ndayishimye cyane nubwo nkomye n'amashi kandi ubundi sintabashaka kugira ndayishimye cyane nuko sawa ya turashimiye Imana Rosa nawe yageze afite icyo kibazo gikuboko hanyuma turamusengera Imana iramukiza ni ishimwe rikomeye. Reka tushishikarize abamama bose bataboneka kwa gatano bafate umwanya tusenga kwa gatano kuva saa tatu kugeza saa saba mweze tubaye ikaze Imana ibahereze umugisha. Ariko ku bw'aya masengesho basenze hano ni ukuri ko Imana abakozi Imana barasenze bose baransengeye none akaboko kararambuza ndi kumva ameze neza ndumva reka danagiraga gutya ubundi nkigendera nk'ikirema gutya ntihagire ubimenya.